Mumeze gute nshuti zanjye? Nizere ko mumeze neza. Nk'ibisanzwe njye ndi Demi David in Laughter Show TV. Uyu munsi rero tugiye kurebera hamwe agace ka gatatu. Aka ni agace ka gatatu kagize bya bice bine bigize ikizamini cya perime ya moto. Aka gace rero turarebera hamwe amabwiriza ugomba kugenderaho kuva ugatangiye kugera ugasoje ukagatsinda, ukinjira no mu gace ka kane ugahita wegukana perime yawe. Uburyo bw'ikoranabuhanga rero bworoheje ibintu byinshi cyane ko mu minota 3 gusa n'amasegonda 12 uzajya uburangije gukora ikizamini cyawe cya perime uyitahanye rwose neza nta karengane. Aka gace rero bakita kunyura mu kayira gafunganye. Reka dukomeze turebere hamwe amabwiriza agenga kano gace, ibyo ugomba kwitwararika kuva winjiye muri aka gace kugera ugasohotsemo wegukanye intsinzi y'aka ka etape ka gatatu. Ukora ikizamini asabwa gukora ibi bikurikira. Icya mbere, gukomeza mu cyerekezo gitegetswe, ntakore ku mirongo yo ku mpande. Iyo ukoze ku mirongo yo ku mpande ahangaha uba urenze umuhanda, murabizi. Kabiri, kumara amasegonda 7 cyangwa arenga mu kayira gafunganye kuva ipine ry'imbere ryinjiye kugeza ipine ry'inyuma risohotsemo. Cya kane, kudakura ibirenge ahabugenewe, gukandagira ku ipikipiki mu gihe kirenze isegonda 1. Ahangaha aya ni amabwiriza uba ugomba kubahiriza. Reka turebere hamwe amakosa ugomba kwirinda mu gihe uri muri kano gace ka kane. Uko amanota akurwaho. Amakosa ikizamini ahanirwa. Icya mbere, kunyura mu kayira gafunganye munsi y'amasegonda 7. Kurwaho amanota ugakomeza ikizamini. Ikoranabuhanga niryo riri gukora amanota. Kabiri, gukoza ipine y'ipikipiki ku mirongo yo ku mpande. Kurwaho amanota agakomeza ikizamini. Ikoranabuhanga niryo rimukuraho amanota. Gatatu, gusohoka mu kayira gafunganye adacanye indangacyerekezo y'ibumoso. Gukurwaho amanota agakomeza ikizamini. Kane, gusohoka mu kayira gafunganye akarenza amasegonda 4 atarakuramo indangacyerekezo y'ibumoso. Gukurwaho amanota agakomeza ikizamini. Ikoranabuhanga niryo rimukuraho amanota. Gukura ibirenge aho bigomba kuba bikandagiye ku ipikipiki mu gihe kirenze isegonda 1. Gukurwaho amanota agakomeza ikizamini.